Umurongo wa makumyabiri na kabiri igibwira abadamu Pawulo niwe wanditse umuvugabutumwa umuapostolo w'umuhanga wize cyane. Pawulo ari umugabo wize cyane kandi wiga neza, yagwanyije Imana cyane abishyize mu mwanya. Gitondo kimwe marayika w'umucyo aramutumura amuhindurira misiyo. Aho yatotezaga abakristu ahinduka umuvugabutumwa ukomeye. Kubera kugenda cyane yari afite experience ikomeye, yabonye abagore, yabonye abagabo uko babana. Yakuyemo amagambo abiri usomye muri iki gice cy'Abefeso ibice bitanu umurongo wa 22 kugera ku 25. Yabwiye abagore gusa ngo bagore mugandukire abagabo banyu, nk'uko itorero rigandukira umwami wanyu. Abwira abagabo, arababwira ngo namwe bagabo mukunde abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero akagitana. Ahantu abantu bajya kubabona iyo birivuga ngo kuko mukunde abagore banyu kuko, urabyumva, kuko Kristo yakunze itorero. Kristo yakunze itorero atarigiza, yakunze itorero riri mu byaha, asiga ubwiza n'icyubahiro mu ijuru, asiga abamuramya ku ntebe y'icyubahiro, yambara akamero k'umugaragu w'imbata, yisiga ubusa. Biravuga ngo araganduka ngo yemera no gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba, rwapfaga ibivume n'abambuzi. Mu yandi magambo, ntabwo Kristo yakunze itorero kubera ko rifite imirimo myiza. Ugomba gukunda Sandrine kubera ko yakwitwaye neza. Ugomba kumukunda nk'uko Kristo yakunze itorero. Ntabwo ugomba kubaha Ive kubera ko yakubereye umugabo mwiza. Ugomba kumwubaha kuko itorero ryubaha Kristo, kuko ari umugabo n'umuntu. Ejo uzamubonaho imico utari umuzi nko muri iyi periode ya Fiyansana. Uzumva avuga uko atigeze avuga aguhamagara kuri telefone y'amagambo yose yakubwira, ahindura imvugo kubera ko muri we harimo ibyumba byinshi utahuzi. Ubu rero ugiye kubivogeramo wari uzi kimwe cy'urukundo gusa. Ubu ugiye kuvogera mu byumba by'umutima we, umenye uko arakara, umenye uko avuga, umenye uko atomboka, bya bindi byose ibyo ugiye kubibona. Ariko ugomba kumwubaha kuko itorero ryubaha Kristo. Ugomba gukunda umugore wawe, umukobwa mwiza muremure w'inzobe, ibyo wabonye wenda w'umuhanga uzi kuvuga neza, nugera mu rugo ubuye abaye umugore wawe kandi nitumara kumusezera. Aho yakubwiraga ngo sori mbabarira, azajya akubwira ngo ceceka nange mvuge. Ibibaho se? Birashoboka. Hari igihe uzana umuntu mu rugo yavugaga neza, none ugasanga afite ikindi cyumba utari uzi, watangira kubaka
Titeka nanyo. Ibyo ni bishika kuko n'umuntu ukunda kuko Kristo yamwizitse. Haleluya. Mose sobanukije cyane. Nababariye umudamu wanjye amakosa yose nayangazaga. Kuko umugabo umwe umugore yagiye ku mupfumu baramubwira ati iyo umugabo akashe umugore waramutse wenda ndashaka umuti aramubwira ati nzawuha amuzanira amazi mu gacupa aramubwira ati aya mazi uyajyane ageze mu rugo nuzajya ku mugabo araje ageze ku muryango arimo aratomboka ujye usoma aya mazi hanyuma yajundike mu matama umureke avuge yesu ararange aya mazi azajya agendamo amuca intege ugacecetse umudamu y'umuntu rwose yanze ari gutomboka agahita afata akaga cupa agasoma amazi yarangiza agacecetse umugabo akavuga ibyo avuga byose amazi ari mu matama umugabo yarangiza akavuga arushe amazi akayakira ibyo turabona batamukubise irya kabiri asubiye ku mupfumu ati ni wowe wa mbere umuti wawe umugabo ntakishaka ikibazo nticyari umugabo cyangwa umugore umugabo yavuga umugore nawe akavuga ibindi birebire ariko amazi ntakuntu yari kuvugana amazi mu kanwa amazi ntacyari kirimo ntabwo yari kuvugana amazi mu kanwa rimwe tuzajya ubona ive yazamutse ucece haleluya uceceke nava ku kazi mugatacheri mu gitondo kubona nawe warakaye byagenze uburakaye yari afite mu gitondo siga zatana nimugoroba muzaganira ibyo mutumvikane ibyumvira mu kinwa ugomba gukunda umugore wawe ugomba kubaha umugabo wawe ndagira ngo mbabaze ibibazo hano bitari byinshi bitatu gusa muransubiza yego cyangwa oya nimuvuga ngo yego turakomeza nimuvuga ngo oya turabwira ababyeyi ariko nizera ko icyabazanye hano murakizi ndagira ngo tubaze ive ubakobwa bose abo mwaturanye abo mwiganye abo wamenye ni wowe wahisemo sandirini ngo akubere umugore yego cyane yego uzamukunda nk'uko ijambo ry'imana rimaze kubitubwira mu bihe bibi mu bihe byiza avuga neza akavuga neza uzakomeza kumukunda yego cyangwa oya nzamukunda amashyi menshi avuze ko azamukunda ikibazo cya nyuma urateganya gutana nawe cyangwa muzabana akaramata tuzabana akaramata bazabana akaramata dukomeze inama reka tubaze na sandrine sandrine ndabona uri inzobe igihe mu gikara kandi hari abandi bahungu ushobora kuba mwarenganye b'inzobe barebare cyane gusumba ive cyangwa banini kumuruta sinzi ibyo yawe ariko niwe wahisemo ive kugira ngo akubere umuntu cyangwa ni ababyeyi inshuti babimwakiye yego ni njyewe yego ni we uzamubaha kuko ijambo ry'imana rimaze kubitubwira mu bihe bigoye mu bihe byose uzakomeza kumubaha yego cyangwa oya yego yego abantu inshuti numara kuba ndabona batanga icya gatatu urateganya gutana nawe cyangwa muzabana akaramata ndagira ngo ibyo bamaze kuvuga hano hari indahiro amagambo make rwose atari menshi reka tubanze na ive aho atanditse ikintu urahashyira amazina yawe hepfo uyashyire aya sandrine hanyuma utugezeho iyo nayo njyewe ive gatete nemeye imbere y'imana n'itorero n'ababyeyi ko umurungi sandrine ambere umufasha nzamukunda mu bihe bikwiye n'ibidakwiye
akizankandukanya nawe keretse urupfu cyangwa kugaruka kwa Yesu. Akizankandukanya nawe keretse urupfu cyangwa kugaruka kwa Yesu. Sandrine nawe? Jewe umuntu Sandrine nene imbere y'Imana n'itorero n'ababyeyi ko gatete iwe ambere umutware, nzamukunda kandi nzamugandukira mu bihe bikwiye n'ibidakwiye. Nta kizantandukana nawe keretse urupfu cyangwa kugaruka kwa Yesu. Gatete azamukunda, Sandrine azamukunda kandi bazabikora ubuzima bwabo bwose, ntibazatana, babivuga imbere y'Imana, imbere y'ababyeyi, imbere yacu twese. Ntibazatana keretse urupfu cyangwa kugaruka kwa Yesu. Imana izabibashoboze kandi izabahe gukundana no kubakurikiza. Ibyo bavuze nagira ngo bagiye kubihamya bambikana impeta. Impeta Bibiliya ivuga ko ari ikimenyetso cy'urukundo. Abagabo bari hano bazambaye n'abadamu, iyo witegereje neza rukoranye ubuhanga, ntiwakwitegereza ngo ubone aho rutangirira n'aho ruke cyangwa aho baruteranyije n'isobanuro wabo. Ni nako Imana igihuza umugabo n'umugore. Urukundo rwabo ntabwo iyo bakundana Kristo by'ukuri ushobora kubonaho rutangirira, ushobora kubonaho ruteranyije. Icya kabiri, ikindi iyi mpeta isobanura ibintu bigera kuri bibiri. Icya mbere, umwe niyambika mugenzi we urupeta arabamubwiye ngo mvuye iwacu ndagusanze. Gatete agiye kuva iwabo asange Sandrine, Sandrine agiye kuva iwabo asange Gatete. Icya kabiri, arabamubwiye ngo nkweguriye ibyanjye byose, ibyo Gatete atunze bigiye kuba ibya Sandrine, ibyo Sandrine yari atunze bigiye kuba ibya Gatete. Yaba ubutunzi, yaba umubiri, ibyo afite byose ibikiribye bigiye kuba ibya mugenzi we. Icya gatatu ni ukuvuga ngo iri sezerano dukoranye nawe sinzikubuza. Bana bacu muri imbere y'Imana ntitukabumvire mu ngiro. Ibyo ngiye gukora uyu mwanya ntabwo nzivuguza. Ijambo rya nyuma ndavuga ngo ngiye gukorana nawe isezerano rirakuka. N'ikimenyetso nikashe mu mukono, ibyo ngoze ntakizabihindura kuko mwabivuze, keretse urupfu cyangwa kugaruka kwa Yesu. Nagira ngo buri wese afate rwa mugenzi we, hanyuma bakoresheje microphone n'ubundi kuri utwo dupapuro hari amagambo, hari indahiro ihari bari bukoreshe bambikana impeta. Turatangirana na Gatete. Ive Gatete, mwambitse iyi mpeta nk'ikimenyetso cy'urukundo mufitiye n'isezerano dukoranye uyu munsi. Amashyi menshi.
wowe wateranije Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni kera tutarabaho, hanyuma uturebera muri bo utanga isezerano rikomeye ryo guhuza umugabo n'umugore bakaba umuntu umwe. Usengeye Eve na Sandrine uyu mwanya wabanye nabo mu rugendo rukomeye rwo bakivuka kugeza uyu munsi bari imbere y'itorero, imbere y'ababyeyi barimo bahamya kuzakundana no kubahana kugeza bavuye muri ubu buzima. Turabasabira nk'itorero, turabasabira nk'abashumba, turabasabira nk'ababyeyi mu izina rya Yesu Kristo, uzabubaka urugo rukomeye, urugo rutamenywa n'umwanzi. Uzabubakire urugo rukomeye, urugo rutamenywa n'umwanzi. Bubakire kuri Kristo ibuye rizima rikomeye, bubakire ku ijambo ryawe. Uzabarinde intonganya, uzabarinde amagambo yose ashobora kubasenya, uzabaha umugisha uvuye mu kuboko kwawe. Uzabahe kubyara abana b'abahungu n'abo bakobwa, uzabagure bazagira imigisha ikomeye, bazagira urubyaro ruzahindura isi. Urubyaro rwabo ruzavuganire n'umwanzi n'amarembo, kubera ko bakuremye kandi witiriwe izina ryawe. Umugisha uvuye ku Mana tuwusabiye muri uru rugo rwa muganga. Uzabagirire neza, ntibakagire ikintu na kimwe bazakurana. Urugo rukomeye, urugo rw'amashimwe, rw'ibyishimo n'umunezero. Tugukomeye amashimwe n'ibikubuzana. Dusabe Eve ahaguruke, hanyuma ahagurutse Sandrine. Turira Imana, hanyuma babiri bacu batambukane imbere basinye mu bitabo by'itorero no kusetifika. All right.
tariki ya cyenda kwezi kwa kabiri saa cyenda z'amanywa mu itorero Zion Temple turemeza ko Yves ari umugabo wa Sandrine na Sandrine ari umugore wa Yves. Imana iteranyije ntihagire umuntu uzagitaka. Imana ibahe umugisha. Itorero rirabashimira ko mwitwaye neza mukaba mugeze kuri uyu munsi wo kwereka ababyeyi b'itorero ibirori yabageneye seritifika nziza muzereka abana banyu ko mwakingire Imana ayo muyakira. Hari ibyo twavuze bike ariko byinshi tutavuze birimo hano. Iyi ni impano y'umushumba mukuru agenera abageni bose bubaka kugira ngo bajye bifashisha igihe abashumba badahari, igihe ababyeyi badahari. Mbere yo kubaza umuntu uwo ari we wese ikibazo cyabagoye, mujye mubaza iki gitabo kirimo amakuru y'uko zubakwa. Harimo aha ndagira ngo twifotoze ifoto yo kumwibutso. Twese duhagaze dushimira Imana ibanye natwe muri uyu mwanya wo gusezerana abageni, hanyuma abageni barasohoka mbere natwe tujye gusohoka dukurikiyeho, kandi turabifuriza kugira ibirori byiza n'izindi gahunda zose ziri imbere kuko ku Imana gukomeze kubana nawe. Tuzahora tugushima.